Mwaramutse nshuti bakunzi ba Isanzure TV. Nushaka kwita Isanzure, nushaka kwita Isanzure ni YouTube channel yacu kandi yanyu ibageza amakuru yose yose ibivugwa mu Rwanda no hanze yarwo ndetse n'utundi dukuru tuba tudasanzwe. Rero uyu munsi nabwo ngwatindira mbafitiye ubuhamya bwa Kayitesi uko yasambanye na musaza we. Byagenze bite mwa bantu mwe? Ndaje mbibagezeho ukuntu rimwe na rimwe abantu bajya basambana na basaza babo. Ndaje nkubwire inzira byanyuzemo, hanyuma uyu nguyu Kayitesi akisanga ari gusambana na musaza. Rero kugira ngo ubone amakuru acu n'ibiganiro bikugeraho ntabwo bigoye, ukanda subscribe. Iyo umaze gukanda subscribe uhita ubona akantu kameze nk'inzogera, nako ukagakanda ubundi ukajya ubona amakuru yacu kugeraho umunsi ku munsi. Ntujye kureba, ndaje nkubwire iyi nkuru uburyo burambuye. Ya nkuko nakubwiraga rero nshuti yanjye, yitwa Kayitesi, yakuriye mu muryango w'abana batanu, bakaba bari batuye mu mujyi wa Kigali. Nubwo ababyeyi babo batari babanye neza, ariko ntibigeze batandukana. Kayitesi kuva kera akiri muto yagiye abona ibimenyetso bimwereka ko ababyeyi be batabanye neza, bitewe n'uko hari abagore bajyaga basi wabo bakavuga ko papa we yabateye inda. Mama we byaramubabazaga cyane, agatongana n'abo bagore bakagenda. Ikigaragara ni uko papa Kayitesi atanezezwaga no kubyara abakobwa gusa, dore ko yari abafite ari batanu. Ibyo rero byamuteye kujya mu bandi bagore ngo arebe ko yabyara umuhungu, ariko ntibyamukundiye kuko abagore bazaga iwabo bavuga ko babyaranye na se bose babyaraga abana b'abakobwa. Kayitesi yari afite imyaka 21, yagiye muri graduation ya mushuti we, abahahurira n'umusore witwa Vincent, nibwo yaramubonye bwa mbere. Vincent iwabo ni mu ntara y'Iburasirazuba. Vincent yari muto kuri Kayitesi, yari umunyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Kigali, nicyo cyatumye azi Kigali akodesha inzu hafi y'ishuri. Barabyinanye rero muri ibyo birori, baraseka barishima. Kuva ubwo umunsi batangira kujya baganira kuri telefone, Kayitesi akumva Vesa afite ubwenge n'ibitekerezo byiza, atuje ari umunyamahoro, bituma atangira kumwiyumvamo mu buryo budasanzwe. Hashize amezi make rero Vincent yasabye Kayitesi urukundo, bihuza n'uko nawe yamaze kumukunda. Barakundanye, karahava aramukunda, amwimariramo ku buryo iyo yamaraga igihe ataramubona yameraga nk'umurwayi, kandi nawe byari uko. Bitewe rero n'uburyo papa wa Kayitesi yafuhiraga abakobwa be cyane, Vincent ntabwo yamusuraga, kandi na Kayitesi yatinyaga kumusura kuko yibanaga. Iyo bashakaga kubonana barapangaga, bagapanga ahantu bazasohokera bakaganira. Hashize umwaka bakundana, Vincent yasabye Kayitesi kumuherekeza mu munsi mukuru yari yatumiwemo n'inshuti ye. Bajyanyeyo, ibirori biba byiza, barabyinana ashiduka, bumwiriyeho amasaha yo gutaha yarenze. Bitewe n'uko ibirori byari byabereye hafi y'aho Vincent atuye, kandi Kayitesi akaba yari amaze kunanirwa, Vincent yaramubwiye ngo reka amujyane iwe aryameyo gato kuko n'ubundi bwendaga gucya. Baragiye amwereka aho aryama, Kayitesi agitangira gufata gatotsi yumva Vincent atangiye kumukorakora. Kuko yamukundaga, yumva nta kibazo, aramureka arakomeza, bituma Kayitesi atakibashije kwifata, bararyamana, barasambana. Bukeye rero byagenze bite? Kayitesi yarashatse, bakomeza gukundana, yaratashye bakomeza gukundana. Hashize ibyumweru bitatu amenya ko yasamye inda, arabimubwira. Vincent arabyakira, ariko abwira Kayitesi ngo umwana azamubyarira iwabo, azamufasha ibyo ashoboye ngo namara kurangiza amashuri nibwo bazabana. Kayitesi yumvise
yumvise nta kibazo, gusa asaba Vincent ko ari we ugomba kuba kuza kubibwira se Katwite, kuko Kayitesi yatinyaga papa we cyane, ntiyari kubona hahera avuga Katwite. Kayitesi rero mu buhamya bwe akomeza avuga ko Vincent ngo yarabyemeye, abwira Kayitesi umunsi azaziraho kubivuga. Kayitesi abiteguza ababyeyi ko afite umushyitsi. Umunsi ugeze, Vincent yaraje azana n'ababyeyi be. Bahageze, papa Kayitesi asanga aziranye na mama we na mama Vincent. Papa Kayitesi mu kwiruka mu bagore ashaka umuhungu byageze aho biramurambira, ariyakira ko abyara abakobwa, afata icyemezo cyo kureka abagore bose akikundira mama Kayitesi. Iki cyemezo yagifashe yaramaze gutera inda mama Vincent, ariko atabizi na mama Vincent ntiyari abizi ko atwite. Nicyo cyatumye papa Kayitesi atamenya ko yabyaye umuhungu, kuko mama Vincent wari utuye iburengerazuba yabonye papa Kayitesi amwanze ahita yishakira undi mugabo. Nyuma rero nibwo mama Vincent yamenye ko atwite abigira ibanga, cyakoze abwira umugabo we wabashije kubyakira. Vincent nawe ntabwo yari abizi ko uwamureze atari se, ariko uwo mugabo wamureze yari abizi ko Vincent atari uwe. Bakimenya rero iyo nkuru y'uko bahuje se, byaramara kuri Kayitesi na Vincent, kuko babana kubana kwabo bitari bigishobotse. Inkuru rero ikomeza ivuga ko Vincent yamubaye hafi aramufasha abyara umwana muzima w'umukobwa. Kayitesi ntigeze abasha gukunda Vincent nk'umuvandimwe, yarabigerageje biramunanira, ahubwo yahoraga amwiyumvamo nk'umugabo we, kandi byamuteraga ikimwaro nk'uko cy'uko yabyaranye na musaza we. N'umwana wabo yumvaga atamukunze ku buryo akenshi yaramuhishaga cyangwa akamwihakana, akavuga ko atari uwe ahubwo ko ari uwamwisengeneza. Kayitesi byamuteye igikomere gituma ubuzima butangira kumunanira, ashaka kwiyahura, ariko yigira inama yo gushaka Imana atangira gusenga. Kayitesi ubameze neza, Yesu yamuhaye kwiyakira no kumva umwana we, ndetse no gufata Vincent nk'umuvandimwe. Ubu Vincent aritegura ubukwe n'undi mukobwa, Kayitesi azabutaha, yiteguye no kumushyigikira nka mushiki we. Abantu benshi tubayeho mu buzima bukakaye bitaraturutseho ari ubwo ari amakosa y'ababyeyi bacu, imyaku n'imivumo duhagazemo uyu munsi imyinshi ituruka ku marorerwa ababyeyi bacu bakoze. Ababyeyi basambanye, abishe, abaraguje, abibye, abaterekereye, abatanze ibitambo ikuzimu, abakoreye Satani. Ibyo byose byagiye bidukurikirana n'imivumo. Ufite rero ibintu, hari abagira ibintu birarabibaniga, hari abubaka ingo zigasenyuka, hari abagumirwa, abatajya bahirwa, bakora bikanga. Ni byinshi cyane bigenda biba, nyamara ugasanga bigenda bifite aho biva mu by'ukuri. Rero aya mateka ya Kayitesi n'uyu Vincent urumva ko ari ikintu mu by'ukuri gikora ku mutima. Rero ni byinshi cyane, ni byinshi cyane. Rero iki kinyamakuru kirangiza kigira inama abafite ibibazo nk'ibyo, kigira kiti Uwiteka abasha kuvura ibikomere byose, byaba iby'umubiri ndetse n'iby'umutima. Rero kikavuga kiti nimba warahuye n'ikibazo nk'icya Kayitesi cyangwa igisa nacyo, ukaba ukeneye inama ndetse n'inkunga y'amasengesho, yatanze aho bamwandikira. So rero ni ubuhamya bukomeye bw'ukuntu Kayitesi yasambanye na musaza we mu by'ukuri atabizi, atazi ko uko bimeze mu by'ukuri. We yatekerezaga ko ari umusheri yiboneye, yatekerezaga ko ari umusheri abonye, ntabwo yigeze atekereza yuko ashobora kuba aryamanye na musaza we, cyangwa musaza we ngo yumve ko aryamanye na mushiki we. Rero ni ibintu abantu bajya bakunda guhura nabyo mu buzima, ariko twavuga ngo ni hatari ariko twavuga ngo abantu bajye babanza bashishoze. So rero mugabane natwe ku mwacu wa YouTube ni Isanzure TV, urabona ko rwose tuba tubafite udukuru tudasanzwe. Kisabwa ni kigo ni ukanda subscribe, maze ukanda subscribe ubona kandi karongo kameze nk'inzogera, ukakandaho ukajya ubona amakuru yacu kugeraho umunsi ku munsi. Rero
murabizi ko tubakunda, ntimujye kure, turabashyigikiye, turi kumwe. Ciao.